icyaka yaramubwiye ngo dore yagira abana b'intama. Icya gatatu yaramubwiye ngo akira imfunguzo z'ubwami, uzafunga nanjye fungura, uhambire nanjye mpambire, ukagire nanjye mpambire. Ufite umuterankunga witwa Imana. Haleluya. Ufite umuterankunga witwa iki? Witwa iki? Imana. Niyo Mana nzagukorera. Niyo Mana. Haleluya. Imana izahisha ikintu cyo kugira iyo basishatse
abanyeshuri barahagurutse bakababwira burya si ubwa none umuntu ahagarara ku gatuta abantu bagahekenya amaryi ngo bakakuziza ko wahanuye bakakuziza umuhamagaro bakayahekenya. Reka mbabwira abanyeshuri babayeho kuva kera uzambarize Kayini n'Imuhura yamujije iki? Si ishyari iragenda biyoka hano umuntu kandi umunyeshuri n'ukuntu abanyeshuri ari babi. Burya umunyeshuri n'Imuhura nawe aba yibitseho ibyaha bimwe. Ndaje mubwira umunyeshuri arigira niyo wabuta none uyu mama wahiye barekaga nawe babonye arakanda barayeke niyo waba bahenguye imbere kuyihengu bakunze mwihenga bakabona wayihenguye arayeke. Umunyeshuri akora ibyaha bimwe. Icyaha cya mbere ni iryo shari. Ishyari iyo rimukuranye aratambana kugambana byamukurana akica kwica byamukurana akabeshya akagaragara ibyo yakoze. Ishyari kugambana kugambana byamukurana akica kwica byamukurana bategeka bikoza ateka uciye ntabyo yakoze. Bahagurutswe n'uko Imana imukoresha. Niba muri abantu Imana izakoresha mwitegure n'abanyeshuri. Niba muri mwuga muri peshe y'Imana abantu Imana izakoresha mwitegure n'abanyeshuri. Ukamvuga iki? Bakoze Imana yabaga. Niba muri kurwego Imana bashaka mwitegure n'abanyeshuri hafi aho. Uzamubwirwa nuko azahura n'intambara nyinshi, ariko izo ntambara zose si uzirwana Imana irarwana. Mugira ngo ibyabahiza byari bike. Bwira abazi bawe bicecekere izobo bacukuye bazitere mw'isi hazera igitoki hazera umugozi cyazera. Ariko niba yicaye ntugarinde umuzenguruke kare. Haleluya. Ngo abanyeshuri barigire ngo barabafata mu gitondo bari muri nibatu ngo barabafunga. Marayika araza arababwira ati mwebwe ntimukwiriye gufungwa kuko mwicaranye icyo Imana yavuze. Amen. Amen. Bari bumwe ngo humura ntabwo icyo Imana yavuze kiri kure yawe. Humura umwegere imbere ngo humure icyo Imana yavuze kiri kure yawe. Kira kikongere ku butuku myambaro yawe igeze. Yabwiye ngo bajya gufata Petero ngo bamufunge ngo Herode aramufata ahita yakira amakuru arabatuye umuntu ufashe duherutse kumushyira mu nzu y'imbohe ejo bundi we na mugenzi we bari bari kumwe turaharinda neza bukeye mu gitondo twabasanze mu rusengero baciye ati ntutubaza baciye dushaka aho batubaye dushaka imyenge dushaka aho baseseye turahaba ati abantu bajya bafunga. Rero badategewe narakizi igisirikare kose nararikoze nzi kuboha ndabatagira ndababoha
zikureba zikica kamere afata babiri umwe amushyira undi amushyira ngo amushakire icyo bita iminyururu afata umunyururu umwe awukubita umuhungu mo ndani afatana n'ukuguru k'umusirikare ati numva ugenda uve afata undi amukubita amubohana ngo afata undi amushyira imbere afata undi amushyira inyuma aravuga ati abandi mwese mugende mukabi muri hari yegura gatwe gatoya mumenye ndashaka kwandikisha amateka iki kintu cyananiye aba bantu njyewe ndashaka kugikora uyu muntu wananiye abantu muvuga ngo murafunga ngo ngakifungura ndaje mpanganira ngo afate undi amubohana n'ukuboko undi amubohana n'ukuboko afata iminyururu atambika gutya mu mano umwe awukubitamo hariya arafunga undi awukubita hariya arafunga ngo abahungu bakajya bavuga bati ariko muratwica nimushake mupfa ariko yagende nawe bigende ari hagati y'izo do reba ibintu bimufasha hari umunyururu waho wose wa mbere umunyururu waho wose wa kabiri hariya hari umurinzi hariya hari undi musirikare hari undi uri mu maboko hari undi uri mu kundi hari undi uri mu nda wafashe hari undi uri mu nda wafashe hari harya ubwo haracyariho ikindi iridashokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka hagira cyafite irindi ryo kuvuga ngaho bwira pastor urafite irindi ryo kuvuga iyi minyururu ninga yibara umwe n'umusirikare undi n'umusirikare wo mu nda ndani n'undi wahari n'undi mukuru n'undi hari baramufata undi arimo hari ubibare undi arimo hari undi ari hari noneho kandi hari abandi 14 bakuza kumukurakuranwa baparitse hari kakabika uretse n'ibyo arimo ndani muri gereza ndani bamutayemo hagati hari izindi nzugi n'indi miryango n'umbaza agasho bamushize ariko n'ahantu atari buve umva noneho rero umva ubwinshi bw'imbaraga z'Imana zijya zikora Bibiliya iravuga ngo nuko aririrwa mu nzu akirirwa mu nzu y'imbohe ngo ategereje ngo Pasika irangire kugira ngo bazamuhereze abayuda baseke bitewe n'ibimubayeho ngo ab'itorero bariherera umutungo wawe n'ibyo Herode yamufashe yaramufunze ariko hari umuntu udafungwa yafashwe uherutse kubwira muzahambira nanjye yafashe wa wundi wabwiye ngo dore kugize umurobyi w'abantu yafashe wa wundi yabwiye ngo dore yagira abana b'intama niwe yafashe ariko kubera ko yamufashe reka natwe tujye imbere y'Imana dusenge ngo baramanuka barasenga bafashe umunsi barasenga n'ibikuyobe uzajya imbere y'Imana n'ibigucanga uzahenge uzajya imbere yawe ugatandaka uzajya imbere yawe mu bana bawe uzajya imbere yayo uzahavana igisubizo sema haleluya sema haleluya haleluya ngo ab'itorero barimo basenga ngo iryo joro aho yari asinziriye yari afite ivangura naho niho nyabagamba zikomangwa na Yesu abibyoye nabyo yari afite ivangura nzajya byabasinziriye n'izikuye kuko Uwiteka amakuba mu yajya kwihera akumvira umubwira ngo humura hahirwa abapfa bakirana bizwa abanyamahirwe baruhutse ibiho n'imihanda baruhutse ibiho n'imihanda Bibiliya ikavuga ngo kubera iki
umuntu wamaze kwemera Kristo akamutura ntareba ibihe n'ibishaka bihende n'ibishaka bipanga n'ibishaka kigali n'ibyabyibye n'ikinda n'ibitureba umuco n'ushaka upanga n'ibitureba ibintu n'ibishaka bipanga n'ibitureba ibishyimbo bibura n'ibitureba twandiciwe kubaho. Sema haleluya. Twandiciye kubaho mbere zose zibure cyangwa biziwe ibi Imana yavuze ngo abana basigishwa n'Uwiteka basiga. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kubera dufite intumbero hari icyo tureba ku bibone ntitureba ku bibone ahubwo tureba ku bitaka. Umugisha wacu upfunyitse mu mahwa niyo mpamvu abisi batawutwanamo niyo bagize ngo bawukoreho urabajomba mahora gutegura ukavuga ati subiye murabiyibuka ko yababwiye ngo nimuhumure nzabakirisha ingo nzakubita ababisha banyu bakubitisha ingo muzabaho. Imana ishimwe cyane. Sema haleluya. Itongo bagize ngo iryo joro Petero yari sinzi ijoro maze n'iki sinzi ijoro urimo sinzi ijoro urimo baba maze n'iki ariko ndagira ngo nkubwire ndahanurira iryo joro ryawe ijoro maze n'iki niba ari iryo korana n'umugabo iryo ni ijoro niba ari n'ubutayu maze n'iki iryo ni ijoro niba ari n'ubushore iryo ni ijoro niba ari no kwambara n'umurya iryo ni ijoro niba ari no kugura akazi iryo ni ijoro ariko muri iryo joro hari n'ibindi bikuboshe kumuntu afite epfo na ruguru iryo ni ingoyi hari n'ibindi bikuboshe kumuntu afite umugenza iryo ni ingoyi ngo acire aho ngaho bagisenga humura hari abari kugusengera humura hari abari batanije nawe humura byakubayeho hari abizi n'ubwo abandi babimenye ntibagire icyo bakora ariko Imana yabimenye izagira icyo ibikoraho. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bibiliya yabwiye ngo muri ijoro ngo marayika aramanuka atitayeho ari mu minyururu ngo amanuke. Muzi ikintu yabanje gukora yabwiye abarinzi ati musinzire ntacyo nakora mukamiye ibisinziriza ariko ndagira ngo hanure Imana isinziriza ibyari biguhagurukiye izari bikugusa Imana isinziriza wowe Imana isinziriza ngo marayika icyo yakoze abanje kubikubita ibitotsi birabona ngo bikora araza yegera Petero aramubwira ngo nsohoka n'imboga. Haleluya. Petero ati nzuka ngo akivuga ngo byuka n'ingoga iminyururu yose yari muri yahise yumva ko marayika avuze ngo yose ubwari Haleluya. ingufuri zari zimuboshye zahise zituragurika iminyururu wari iburyo ntiyamenye ibyabaye wari ibumoso ntiyamenye ibyabaye. Marayika yari mu kazi gusa acira marayika mu kazi kawe acira marayika mu buzima bwawe acira marayika mu byawe acira marayika mu ijoro ryawe acira marayika mu bana bawe acira marayika mu mugabo wawe acira marayika mu kazi kawe nubwo wakaboshe acira marayika uri kumugana n'ibiguru acira marayika uri kumugana n'ijoro acira marayika uri kumugana n'ibikugose acira uri kubisinziriza yagahari uri kubisinziriza yagahazemera ariko yaje bari bamutegereje marayika wawe marayika wawe uzi impamvu ubwishyu bw'imbaraga zimukoreramo zikoramo mu gihe tugeze aho dupfa. Sema haleluya. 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 Bibiliya bavuga ngo kwakira aho ngaho ngo aramubwira abantu uko bari barimo babona marayika ari mu kazi babona marayika arimo
wari hariya yasinziriye atyo urahasinzira atyo iminyururu ihita ibona ko marayika yavuze irabyumva imera amatwi ko nta kitumva yimura imisozi itabimenye ikayimura n'uburakariga yimana amazi agakama Imana yatangiye kubikisa iyo niyo mpamvu tuzakorera. Haleluya. Sema haleluya. Amen. Kandi namubwira ngo ngaho usohoka akira kubyuka mu izina rya Yesu. Achiri ijambo Imana iguhaye mwetarizo ubutumwa bwiza bw'amahoro bwiteguza mwakira ijambo Imana ibahaye mu izina rya Yesu. Achiri ijambo Imana iguhaye achira hirya ijambo Imana iguhaye kandi Imana iguhaye baze by'abantu ibiko byagenda kose icyo yanditse yaracyanditse ntabwo uzagihindura. Imana ishimwe cyane muri mu imbere yayo gusa museye Imana iri mu kazi mu izina rya Yesu. Imana iri mu kazi mu izina rya Yesu. Imana iri mu kazi mu izina rya Yesu. Narivuze Imana iri mu kazi mu izina rya Yesu. Icya kabiri ikindi cya gatatu icya mbere yaramubwiye ngo zuka n'ingoma iminyururu y'umugoro. Irya kabiri yaramubwiye ngo fata inkweto zawe. Icya gatatu yaramubwiye ngo acira umukenyero wawe. Acira umukenyero wawe muzehe. Acira umukenyero wawe mushumba. Acira umukenyero wawe. Acira kubaho abandi. Acira umwambaro. Acira umwambaro Imana iguha. Acira umwambaro w'ubwiza. Acira umwambaro w'icyubahiro. Umva n'ibite ku bivugwa cyangwa bakuvuga. Acira Imana ikugiriye neza. Sema haleluya. Acira Imana ikiguha. Acira turi kumwe n'Imana ikiguha. Muri ibi bitatu zacu acira umukenyero ukenyere nk'abantu. Ahereza umushuma akenyera arangije aramubwira ngo nitaye ku byari biriho nkurikira. Nitaye ku byari bikuriho nkurikira. Uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabana bazajya bagucururiza. Uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabana bazajya bagucururiza. Uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabana bazajya bagucururiza. Mwarangije atambukana na Yesu. Akira gutambukana na Yesu wawe. Akira gutambukana na marayika wawe. Akira gutambukana na mubika wawe. Ndaguhanura uyu mugoroba. Akira marayika mugiye kugendana. Akira marayika ugiye kugucisha ku muryango wa mbere. Akira marayika ugiye kugucisha ku wa kabiri. Akira marayika ugiye kugucisha mu bamamarizi. Akira marayika ugiye kugucisha mu bakozi ba Herode. Abakozi ba Herode za Kagere na za Kamungu ziraho. Akira marayika uri kukurenza mu nzara. Akira marayika uri kukurenza mu kaga. Akira marayika uri kukurenza mbega abashungerezi. Akira marayika urasinziriza ibyari kumaze igihe. Akira marayika bibiliya bagatambukana na marayika. Akira gutambukana na marayika. Marayika w'abagore yamaze kuhagera. Akira Petero we. Akira abanyamasengesho. Akira mukristo. Akira marayika wawe munyarwanda wo kugendana nawe mu kwa mbere mu kwa kabiri wo kugendana nawe mu bihe birindwi. Akira marayika wawe. Abamwakiriye ni bande ngo mumuhereze icyubahiro. Mumuhereze icyubahiro. Dufatanye mumuhereze icyubahiro. Tubibwe ngo turamushimiye. Twakiriye marayika wawe. Hera haleluya. Hera haleluya. Ngo bagera ku rugi rwa gatatu n'urwa kane. Ngo bagera ku rwa gatatu rwari inyuma. Ngo kiriya cyugi cyasunikwaga n'abantu 25. Ngo ubwami rubonye marayika ntihagombye 25 bo kubusiga. Ngo rwari inyuma. Haleluya. Uribwiriza ubwami. Avuga ati uwo twari twafungiranye burya afite urufunguzo. Haleluya. Haleluya. Humura muri we habitsemo imbaraga.
zikora no mu gihe waba ugeze naho gupfa kandi zizakora ahubwo dusenge izabikora kuko ariyo yabivuze izabikorera kwiyubahisha Imana yacu Imana nyamana izabikora kuko ariyo yabivuze izabikorera kwiyubahisha Imana yacu Imana nyamana izabikora kuko ariyo yabivuze izabikora kwiyubahisha Imana yacu Imana izabikora kuko ariyo yabivuze izabikorera kwiyubahisha Imana yacu Imana nyamana izabikora kuko ariyo yabivuze izabikora kwiyubahisha Imana yacu zibasha gukora ku kibazo cyawe kandi ntawe zigisha inama ntabwo zibaza zikora babyemera batabyemera ubundi reka babwire kuba turiyo si uko satani yigeze acizwa nta penetesiya nta n'igihe yahawe ikiruhuko ngo tujye twaba mu kiruhuko cye aracyakora ariko imbaraga ziturwanirira ziracyakora sema haleluya imbaraga ziturwanirira ziracyagize gute wowe kiranuka gusubira bihari Imana niba wari umunyantege ubwira Imana ngo imbaraga zo kumutekereza menye neza ko izi mbaraga ndazikeneye ndetse izi mbaraga urazikeneye izi mbaraga urazikeneye aturavuga ngo mwami Yesu nkeneye izi mbaraga zikora mu gihe ngeze naho nkomerewe ngeze naho ntikomeye izi mbaraga
acira icyerekezo Imana igushiriye, acira imbaraga zikongeza imbere, acira imbaraga ziguhesha guhagarara kureba, acira imbaraga ziguhesha guhagarara ku musozi wawe kandi ukawutura aho wapfuye, acira ikanzu yawe, acira inkweto yawe, acira umukenyero wawe, acira ijambo Imana iguha, acira isezerano Imana igusore, acira amahoro Imana iguha, peace, Imana iri mu kazi. Marayika we yaramanutse aje guhangana n'izari guhangana, aje kumukiza Herode. Dore ufite Herode w'ideni, aje kumukiza uwishyuriye umupfakazi ideni bitewe n'amavuta, aje kwishyura ideni ryawe, aje gukora ku kibazo cyawe. Wari Petero muri mumenya yawe mu maboko ya Herode, akamukiza iby'abayuda n'ibwiraga zose. Niba ugukijije iyo mavuta, niba ugukijije urwo rwabo, niba ugukijije amadayimoni, niba ugukijije amarozi, niba ugukijije amahembe, niba ugukijije imyoyato, dore ndabona imbere yawe, wowe uri kumubaba, wowe turi kumwe muri iki gitaramo, wowe tuzabana mu kindi gitaramo, wowe tuzabana kuri iki gitaramo, wowe tuzabana. Acira kubaho, acira amavuta, isi ndabasha, acira amavuta, abashisi, acira amavuta, akugeza kure. Imana igukoreho, Imana igukoreho, imbaraga zikunagura uzitahane. Mana ndagushimiye, nawe icyubahiro ni cyiza cyane muri iki gitaramo ibyo ukoze. Tugukomeye amashyi, twakiriye neza yawe, tugukomeye amashyi, twakiriye neza yawe, twabyakiriye mu neza.